kwivugishije ukuri hari igihe nkaburiya ari igihe ubuye ugira ngo abya deverse mu byo kuri ugakora nta kintu cyatarugiye kuvuga gihe none se ngo bagire ngo ugiye kubivuga koko mutara bidakurikirana n'ijambo umuco mukuru hariya ninde ninjye oya ninde mese ushaka kubirwanira se ngaho ni wowe tubirwanire se wize mushiki wa oya komera re gari base ntitubipfe ibyo byazana iyindi depa uta gari wese hari bageze ku bintu bya platini ninda ya jihad ngo mureke jihad avuge ngo azabyara umumetisi nka wa muntu bambu atavuga ko yavuze izina we ariko ko mujye imihanda ubu nta muhungu ejo bundi muherutse kubona washatse umugore w'umwirabura nawe ari umwirabura hano mu rwanda akabyara umumetisi ayo makuru ntayo babaza amu producer niwe uvuga akusirenye irene murinda nkuba murinda ariko si icyongereza mwarakize babashinja ariko hari uwatwishyuriye menerivari ko batubonye muri iyi mihanda babonye aho twari duturutse none se bamenye ko tutize hari uwatwishyuriye amashuri twakira umutumirwa wageze hano nibyo byiza kugira ngo bigende neza bidufashemo yego ni umuvandimwe wa philip peter niwe yavugaga ni umuvandimwe byo nanjye ni umuvandimwe wanjye ni umuvandimwe wa yemi inshuti ni umunyamakuru hano dukorana ku isibo akaba akora kuri radiyo ikiganiro cyitwa isibo morning show yitwa jihad umupapa umukuru w'abashu urabizi ko jihad afite umwana umwise umupapa arampeme uyu nawe ushingira ku cyo unyita umupapa ntibyara umuntu yitwa umupapa umupapa ni izina ryose uhereje umuntu umubwira uti aha umupapa ntabwo ari uvuga ngo ni uko yabyaye ku mihanda wapi kabisa ushobora kubwira umuntu uti mukecuru atari uko akecuye oya mukecuru ni intamuzi y'imyaka umupapa rero aba ari umupapa ndetse uri umupapa kereka wenda ubaye papa mbyirire ntunteranye n'imihanda ngo tubigarukaho ngo ari papa mbyirire byo ntabwo mbigarukaho kwatirimi ka papa kagezweho ngo komera papa umupapa wenda nge ndabyumva wowe ni nabyo gusa nanone wenda mu kazi umuntu akora iyo agakora neza ushaka kumuha respect runaka ushobora kumwita umupapa cyangwa umusaza ni umusaza muri ako gakino muri ako kantu umeze neza cyane yego ngo zireze muri ino minsi ngo poshibombe niba moraraje ngo zireze nizo ariko jya uri umusilamu kubera iryo zina oya ntabwo uri umusilamu ni iry'akazi ubundi amazina ni inzoga ry'abasilamu oya mfite izina rizengurutse nk'iryo ryawe reka ndishake oya wikwirirwa urishaka ariko rirazengurutse waragahini oya ubwo jihad si urihinuye wavuga ngo ubwo si urihinuye wavuga ngo njye ndihinnye navuga umushu oya nyine ubwo jihad birahinnye ubwo nyine bihinure twumva si wamugani ubwo ngubwo si ubusanzwe witwa ngo iki ubusanzwe nitwa uzaba akiriho uribaza icyo kintu azarinda habire wamugani cyaba ari ikibazo cyaba ari ikibazo ibaze uri gukora ziriya operasiyo zawe kuri youtube uri kuvuga ngo cyewe uzaba akiriho uzaba akiriho azabona ko ibyo navugaga ari ukuri ibaze jihad yayakuruye amakuru ye akayavuga ati uzaba akiriho jya byagorana ariko si utwo dutoki twari ngombwa ko twongera byagorana ntacyo jihad gutyo ndabyumva ubwo urumva ko uhise ubyumva ahita abyumva mutere udusonga bugari rero nimurangize utwo dutoki ntabwo turangira gukira neza ahantu ugomba kubanza kudukubita cyangwa ugasoza utuhakubita urumva ngiye ubona nararibonye kuri mukubita ari uko sinzi ukuntu hajya hazamo ibintu bya pyato niba ari hano ariko jihadi icyiza ni uko utahabona twivugishije ukuri hari igihe nkaburiya ari igihe ubuye ugira ngo abya deverse mu byo ukuri ugakora nta kintu cyatarugiye kuvuga gihe kugira ngo bagire ngo ugiye kubivuga koko mutara bidakurikirana n'ijambo hari ubwo bigarukiraho gusa kwa mugani ntabwo bimeze nka cya cyapa bagiye gutsindagira ikimenyetso hari undi munyamakuru nzi kugira ngo atsindagire ikinyoma cy'ikimenyetso bagiye kuvuga aravuga ati rwose ati mfite n'ibintu
ati hari saa 5 n'iminota ati cyo yere nice kuri ya hotel rwose kandi ubwo agiye kugutama ikinyo bundu bimenye ari nkaho ari kubivuga abamo kuri cyo biwabira ndo bavuga tuzi kwa hibuka nanu ati na message haro rwose ndazikuza ati kare nana mwandikiye mona hagiye ho twatubruti ubu muhamya wabyo yabikuvuze kuri abigumanye yarabimaranye iminsi tarora bimaranye iminsi ari yabashaka gukabya ati mbabwira se nta duko kisuguru kubikora handarije abantu ngavuga ntarabivuze pe ati karabaye kuri yari nka story ya ubu gutumwe muzipe wasanga afite ni photo namba arabivuze atarabivuze ati karabaye Anyways, jia cyakoze umusesenguzi n'agasonga bugari ubikora neza. Murakoze cyane. Ni byiza kabisa ngewe ndicara nka byenjoyinga. Thank you. Je bonye narimo nkurikira space yawe na Brianne. Ni nayo mpamvu nabwire ngo stopping issue yarazamuye ijyanye n'abahanzi muri bihe by'amatora cyane cyane muri campaign. Bye mwavuzemo ibintu byinshi cyare cyare Brianne ni inshuti yawe ngirango kubanana kubaza ibya Brianne nta n'icyo bya bintu twa cyane ko mubiganira ariko haruna rimo avuga ku bintu bijyanye n'akazi aba entertainers muri rusange bagiye bakora kugira ngo rero umenye aho uhera naho ufatira Irene yarafite comment yarari kubishiraho n'uburyo yabishimaga n'uburyo yagiraga rikabanza yivuge none na uze kuvuga uko wabonye imyitwarire n'imikorere y'abahanzi n'ebeki muri mu gihe cyo kwamamaza abakandida natubwire wenda wowe ubona bitwaye iki kuba nta mu gospel warimo yego w'igitekerezo cyawe niki rikirene abanza ashyiraho comment yavugaga y'imikorere n'imigendekere y'abayitatenas cyane ko kino kiganiro twebwe kibanda kuri showbiz cyane tubirengeje ingohe twaba tu icyo nabonye cyo nuko buri muhanzi wese wari ufite akazi muri campaign za RPF yahawe umwanya gakora sibyo wenda byatangiye hataraba ari kuririmba ama stage nkabiri ya mbere buri yabwiza ntabwo yaririmbye indirimbo ze yego ngira ngo narabivuze no yaragendaga karirimba ogera ari kumwe na noza na bwiza noneho ubundi akayitaremba indirimbo ze zose melodies zisanzwe nyine still bwiza kizipekinga we narimba indirimbo ye gusa nyuma byakora kosotse none akagaririmba indirimbo ze zisanzwe bagakora bakagenda umwaririmbiye undi akaririmbiye ukabona ko buri wese ari kugenda akora ntawe rero navuga ngo yagiye hariya asanzwe afite akazi yabwiye uko yari bukore ntiyakora barakoze ndetse na treatment babaga bafite yari ndi nziza kuko babicagazaga ahantu hasa naho nta n'abandi bantu babavanzemo ari abahanzi nyine bati mugere mwicarara mwebwe ahanini hatari n'ivumbi hatari n'izuba aje aho babicazaga bose bagenderaga hamwe kabisa kuko nasigaye byakugora impamvu usigaye byakugora mu modoka bwari kuvuga nko mu modoka imwe hari abaga bafite imodoka zabo bakizana byari byemewe kuko ubwira melodi ngo najye muri kwasiteri ntiyabyemera agenda muri mu modoka ye sinzi n'umuntu wakomoje ku kintu cya melodi gutwara umu bouncer wowe wakibonye gute ngo ahantu hari city Kagame ararinzwe wowe urazana bouncer wowe wakibonye ute icyo kintu kiriya ni cya kindi abahanzi bishyizemo kandi ugasanga ni wo muco wabo baremye ni ukuvuga ngo hariya umutekano wawuzuye nk'uko umurinda habi yabivuze nta mpamvu yo kujyana umubawosa kuko n'ubundi buri ntambwe haba hari umusitiyo ariya ho mu kabari buriya ni ibibazo uretse gato utubari ni uturu akenshi usanga abahanzi basohoka bakajya kuririmba ahantu mu tubari bakajya ahantu hahuriye abantu benshi kandi noneho bigasaba kunywa hari igihe umuturage ashobora kunywa akizihirwa haba no hantu wagiye akaba yagusimbukira akaba yakubita ikintu runaka kabone niyo atakiri gukubita akaba yanakusunika mu buryo bumwe cyangwa ubundi buriya rero ni byiza kugendana irubavu niwo mu minsi nibuka hari umuturage wapfiriye apfira mu mubyigano yaba ari umuhanzi
basohoka ryari se bibagira bounce yari kumuhuha bounce yari kumuhuha mukano yari umuturage yari kumukorera CPU akazurugero kandi abasipi bari bahari ari atwemeranye neza yuko hari ukuntu abantu babahinzira zo gusohoka bagasohoka mu kivunge uribaza abantu bari bari hariya ni ikintu gikomeye cyane kugira ngo basohoke gahoro gahoro ariko ndibaza ku muhanzi atasohoka muri kare yakavuye rika ngubwire ko no ukata bayinje basohokeraga mu kivunge nabo abahanzi se ku masita amwe namwe nka rusizi ese reka tureke bana rugero nge bangubwira nkagubutsa naho byabereye nka rusizi baje kubakura ahantu bari babuze ikintu bahava icyo na nateri abaturage bari benshi cyane abantu bose bapfa hamwe nka melodi sibyo nka melodi cyamufashije ni muri cyane bose basohokera hamwe yego bivuza yuko usibye kuba bahawe protocole yihariye ya city yo kubarinda cyangwa abandi bantu bashinzwe umutekano bagomba gusohokera rimwe n'abandi baturage cyane nabona abaturage ari city use bayihaye ese Peter reka tunavuge ko basohoye by'umwihariko bitwaye iki kuba wajyana mu by'umwihariko mba gusobanurira impamvu umva gusobanurira impamvu bete gatoya hara nago hari amunyacyubahiro tw'umuhanzi gusa harimo n'abayobozi mu nzego zose basanzwe bafite n'uburinzi busanzwe bagendana kandi batabagendanye nimba baranabagendanye hari abatara oya wese gatoya ubu ngubu niboneye tunurugero aba bari barinzwe ubwo kugira ngo umumenye bisako yaba yambaye umwenda ubiranga ariko harabubuzi yego urugero nk'umugaba mukuru w'ingabo yari abafite abamurinda kandi bagendanaga sibyo urugero nabonye abaje ba protokoye Bertrand n'Ange Kagame sabarinzi abo nabo n'abarinzi nawe ni umunyacyubahiro kandi si perezida si n'umukandida ariko n'abana bato ariko n'umuyobozi Ange akubwira abanyacyubahiro rero harimo n'abantu utaruzi bafite ababarinzi nanuza si usinshinzwe ngira ngo ikoranabuhanga muri BNR Bertrand Berenge Ngoma ntabwo rero ibyo biri buzane ho ingingo yo kumuhanza atakwiye kurindwa uko nawe nimba afite abantu benshi bamubangamira igihe cyose akeneye umutekano ku buryo kuki batabahaye CTU kandi CTU itagiye n'uwigomba CTU ni iyande nuko wa muhanzi ari kwishyuza ara PF ngo ndaza ariko muranyishyurira umuntu uri bundinde ndamuzanye reka nkusobanurira aho ngaho Peter reka ngufashe aho ngaho CTU ariko bivuga ko reka ngufashe aho ngaho iterabwoba ryajyaho umuhanzi wese ntiryamugeraho reka ngufashe aho ngaho yababikoze se Barabarinze ariko wenda ikibi ni mu buryo buri pasono buri muntu wese wari yararindiye umuntu nkubwiye ikibazo cy'ikintu gihari itegeko riteganya koko uteganirizwa uburinzi bwihariye bwihariye ari umukandida kuko nibwirizwa nyirango ibwirizwa kuko bateganya ko umuntu yabangamirwa bikica kampeyini ye sibyo noneho impamvu bizaho ikindi kikomeye cyo kamembe chairman asanzwe na perezida urumva ko umutekano wa perezida ni ikindi kintu umutekano wa first family nabwo ni ikindi kintu ariko nubwo hari abo hari n'abandi bantu b'abanyacyubahiro baherekeje chairman nk'umuhanzi icyo umubonsa mufasha hari ntago ari ikintu kinini hari ubwo babacicaga nk'umubantu ngo bajye kuririmba turabizi uko byagenda kose umuturage akibona runaka aramwishimira agashaka kumukora samara nkuraho gira ibiki ifoto gira gute ibyo bintu kandi ntabwo abantu bose biborohera hari n'uvuga ati njyewe ndi kwihuta oya si no kubivuga urumva iyo bagomage kuri stage ugomba kugeraho vuba vuba byakabaye byiza nta kintu kiguhagaritse mu nzira icyo kintu no kujya ngo kitaguhagarika mubi cyane abahari none se ababiteguye kuki batatekerereje nanjye icyo nibaza ihene kisha kureberwa ikiziritseho abandi bo kuki batatekerereje ariko zibazaziritswe mu gisambu kimwe ariko noneho imwikaresha kuri ndikaresha hafi wa mujya gupfa ibisambu reka bipfuye kereka wenda arizo ziziritse ariko nibazaziritswe n'undi muntu kuki azigabanyiriza ibiri ngo yaziziritse ku bisambu nababwiye n'ibisambu murayipfa ndahari ibiziriko n'ibisambu ariko njye bavuga icyo mvugira kuri mubi na Bruce Melody nuko buri mu bouncer akazi ke ntago ari umutekano gusa cyane kuvuga ngo security azinse ushobora no kugira agasime ukiyanagura akagira ubufasha telefone ugiye kuri stage kumubwira uti mfatira ka video
cyane ko nta personal video and photographers baba ari baba yego melody yarakeneye umbawusa ndabyumva hari ibindi bintu n'abandi bahanzi bari babakeneye mubusanzwe barabagira se gisupusu kuko nabone namo bawusa ahubwo abantu bavuga ko cyangwa yumva ko nabone namo abantu bavuga ko ko namwiboneye yifujaga no kwiganira zo muturage ngo namukuremo namo Uyu nguyu atese jihad ku uyu munsi yacishije make byagenze biti nakubwiye jihad ikiganiro kiri open Irene kaito hari ngo wicare wige urabuzwa n'iki kwivugira urabuzwa ari bamukwemijije inde skaito Bad.
Nihagira umuvuga nabi. Ninjye wamukenesha. Umuvuga nabi. Adakena aracyagira umuhanzi. Se kugira umuhanzi niko gukira. Nutwara dusigaye atunguriyemo costume. Iyo karavati nayo niyo wayiguze. Cyane, uyu ni bandira. Ugishyiraho ka kantu wari ufite mu rugo. Cyane. Dore nari mfite nari mbitsa akagusa. Ngira Imana mbona bandira mara. Noneho uravuze ngo studio ni wowe wayiguze. Noneho Safi yaje ahuhura. We ni ibindi bintu. Ariko akuta abantu bose bamaze amafaranga barwara depresiyo. None ushatse kuvuga ko nabayirwaye. Eh? Arayirwaye. Hano wabura gute kuyirwara ariko. Ako mujye mushyamo. Ako jiga. Ibazuje mu muziki. Uje no kumira business. Urashoye. Kandi biriya bintu birahenze pe. Cyane. Bivuga ko badera Mario umuntu wakunze uyu muziki w'u Rwanda akagura igikamyo ngo baririmbira hejuru. Ngo baririmbire hejuru. Bazamo bakaririmbira hasi bakanakubira. Ayo kintu kirahenze pe. Akazana abahanzi akamena amafaranga. None bambari nakamena amazo z'amafaranga. Byahuhutse ubwo bagakora korabo na Harmonize. Akanamuzana igashinga amazuru. Ibyo bintu byose abimena amafaranga. Byahuhutse ubwo yateguraga igitaramo muri Camp Kigali ngo aribuze neshebo. Biranga nibwo yasafa. Uwo muntu yarageze ku rwego ajya mu marange. Shiba ngo kiragitambara. Gukora ibiganiro. Ubate ngo wewe ukuntu depressive. Yarageze ku rwego ajya mu marange. Kicira ku meza ya plastic. Akagura ibishyimbo. Na mukaru. Na chapati. Akavuga gahinda ke. Umuntu. Tuwamugirira impuhwe. Agahamagara bafata. Kuwe. Uzi ko kunyumukije ako kanya. Mwajye mu abana. Yigeze kumucaho koko yari hanishije. Ari hehe. Marange aho bicaye bakije. Badi ntabwo akije. Biriya ni ukugerageza kwicisha. Bari kwisanga. Oya. Oya. Kureba life tubaye. Oya. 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 Abantu babakire. Oya. Ngowe. Bugufi yaraguye n'ugora bakwicisha. Ubundi ntabwo ari ngowe. Oya. Biriya ntabwo ari ukwicisha. Ni ukubura ukugira. Oya. Kuse wakintu uri muri Amerika urutaka mana babiriya. Oya nako buri opportunity. Amerika? Eh. Wakintu uri. None se ko ifamakaza gukora ibiganiro mu marangi wa namuga. Abaje kureba uko tubaye ho. Arewe. Ariko ko arano kuruhukira hehe. Ese gatoni. Ko aramo hotel imeze Kigali. Ikigali. Ni wo mugi inaha muri South Africa. Ufite ama hotel. Cyane. Abantu babakire bajya baza kuruhukira mu mezi. Ubu ko kamarange. Ariko se umuntu washyize ziriya ka free zone by'umwihariko agasiga amarange mu biryo ngo bakore ibiganiro. Ntiyari yabitekerejeho. Oya, ariko buriya hari banyirayo. Tujye tuvugisha ukuri. Niyo wajyayo umera nk'uhanye. Simyeka ko. Ariko uzi kujya kuhashinga mikoro uyu munsi, icyumweru kigashe ariho uzi. Yari yabuze isetani icyo mushaka kuvuga. Oya, bad ni ukuri. None yaratsiga rwari ngo n'indwara gucyuha amatwi. Uyo gucyuha amatwi. No kuri badi ngenda mwumva bigeze gute siyo yumvishe iyi muziki y'u Rwanda yumvaga shyuha amatwi abivuze ariko yashyuha byo harya ubundi yakuvuze ngo ngwikira ngo akajya kwa muganga bavuga ngo sinzi byo yamvuzeho nabwo ntabisoma ntabwo yabyitaho agacira bihaye ariko ndamwumva ngiye ngo ngo ndashima twari tukivugira rata kubyaka yego no usanzwe ndindashima n'abahanzi ariko mutungura badi ndamwumva pe n'abahanzi nawe ariho ngira ngo hari igihe abahanzi rata barekramye kenshi yego okay sino kurekrama hari igihe byari ikifuzo kumuhanzi agaragara muri gahunda za leta cyangwa za politike zinari mu muntu ukomeye nkuru ya His Excellency kuba uyu munsi barahawe umwanya mubifata gute nk'abantu bakurikira showbiz ndetse bakanahabwa munini bakabana benshi ndetse bingeri hafi ya zose ago nagiye abandi batahawe umwanya muri ibyo bintu nawe ariko uko biri kose uyu mwaka utangiye reka nkubwire ni ubwa mbere hagiye abahanzi benshi ariko ni ubwa mbere wumvise igitekerezo kivuga ngo kugira ngo abahanzi barusheho kwinjiza no kubyarirwa umusaruro nibyo bakora leta ijye yihangana mu bikorwa hafi ya byose ikora yongere mu muhanzi niyo haba mu manama ibyo gitekerezo zabo yigeze icyo ese Peter abahanzi barwanaga bashaka kujyamo gusa cyangwa bakekaga ko ari cyo bari busange oya of course kwari kugira ngo sinabanje kuvuga kugira ngo bakore mu musaruro amafaranga yese none surabizi ko muri bino bakoze byo bazayahabwa oya kugira ngo wenda tumenye uko bimeze yego bakubaza yaba by'amafaranga urabishidikanya mese ibintu by'amafaranga urabishidikanya bazaba ahubwo jewe tubivuge nimba bazayabaha bazayabaha oya bazishyo n'urizo arakora ibyo bintu ibyo bintu muri kuvuga ntabwo byemera rwose ntubifite amakuru abo bahanzi muvuga bahawe umwanya hehe ariko uko biri kose
muri campaign muri campaign yewe oya mwibeshye bara oya nta mwanya bahamwe bari abahanzi n'abanyamuryango ariko bahawe akazi bawo wenda umu akazi ntabwo ari akazi ese gatoya none se nta nubwo ari umwanya babaza abetse gatoya abaretse gatoya banye kwagenda ama mafaranga menshi wakwibagirwa abahanzi abahanzi bahawe umwanya oya amafaranga y'abahanzi gikorwa kimwe mu mafaranga menshi yego ntibyiswe nko nk'umushahara yiswe nk'ishimwe ariko barayabahaye barayabahaye kandi nutararirimbye muri mu gihe umukandida wa RPF yiyamamazaga yajyaga no mu yandi mashyaka yarashyigikiye umukandida cyangwa dore impamvu ugiye ibintu mbihakana nabyemera nuko ahantu nabonye abahanzi gusa ni muri RPF kampaye imana nta muhanzi nabonye nuko ubwo nta mafaranga yari afite yo kubaha ngo bageye none se buretse kampaye imana nta muhanzi nabonye nuko nta mafaranga yari afite yo kubaha none se bariya bahanzi bafashe bose bakoze indirimbo ari ikintu babaha girini pati ko nta muhanzi nabonye ntabwo bari kwa dogiteri frank kandi ngo yari afite gahunda yo kuzamura urubyiruko ariko muri peri warababonye kabeshya atsinzwe muri peri warababonye nuko nta mafaranga yari afite gahunda yo kutuzamura ariko makuru ntabwo natari gutsindwa icyo ndi kuvuga nta muhanzi nabonye reka nkubwire jiha abahanzi bose bakoze indirimbo ahubwo reka nshimire RPF byibuze yuko harabo banyerezaga ikiraka nta n'umwe bahaye ikiraka cyo gukora ibibazo ko nta n'atanu ku ijana yabonye barahari kuko hari nabo umuryango wakoreraga indirimbo nta muntu bahaye ikiraka cyo gukora indirimbo keretse nk'uwo wenda wayikoze ba melodi zawogera zose n'abandi baragiye basaba meeting ariko umunyamakuru wa MI aganira na Beata yavuze ati waririmbye azabatsinda Kagame cyane ko yanabatsinze ibyo bigiraga nubwo babungije amagambo byari byabananiye akavuga ati kurikije ukuntu n'imbangi yakunzwe igakundwa cyane byanyeretse ko ntikoreye wotameloni umutwe ntabwo ari wotameloni ndikumva ntibyibuze natekereza ibintu bizima ikigaragara ni uko abahanzi bamwe na bamwe sinzi nimba ari bose binjiraga muri campaign kubera urukundo rwabyo gusa harimo na Beata muri make nta kintu yapfuye none se Beata Beata yagiye muri kampeni zingahe ariyo yari wabonaga ariyo yonyine kuba igihango nibyo cyagezemo bivuze ko ari azabatsinda yari byonyine kuba igihangano cye cyagiyemo bivuze ngo umuhanzi arimo kubera icyo atahawe umwanya nawe muri kampeni ndetse n'abahanzi bagoswe kandi n'abari abanyarwanda sinjye watangaga imyanya simbizi ubwo wita azabagira ati azabatsinda Kagame yarukuye ku muheto yarukuye ku muheto ngo bari kubunza amagambo byabananiye ibyo abigiraga none se jawe reka nkongera akandi kantu gakomeye none se buri ntabwo babakaba baburetse gato bazabashima nk'abantu b'umuryango reka nkongera kubura umuharuro ujye kwishyuza babu baburetse gukubura akandi kantu gakomeye ni uko nta hantu namwe nyakubahwa chairman wa RPF nimba hanahari ntiharenga habiri yasuhuje abaturage badakinnye indirimbo yitwa azabatsinda cyane byari byabananiye cyane none ngo umunyamakuru wa MI aganira na azabatsinda yavuze ngo iki icyo afite ni ukuba atikore meta wotameroni ariko bagiye kuvumbura ariko rero nanone turebye ariko njye nganira abashaka ikiganiro kirambe kiri kuri MI ngo bajye kukireba n'umugabo bita Ndandambara uvuka i Rubavu wakoze indirimbo yitwa Ndandambara iriya ndirimbo umusaza arayikunda yego yavuze ko yayikoze nagize myenda mubaza ati se ko wayikoze yego tukayikunda na remix abahanzi bandi bakajyamo wungutse iki arambwira ati babu buriya nubwo tutakora indirimbo kugira ngo baduhembe atari ko n'ubwa mbere nifashe kumva 900 ati 2016 nagiye kubona telefoni irasonye na 7 ati tugufitiye agashimwe 900 umugore wanjye yabaga mu bukode nitamukodesha yabaga 2000 arongerendira imyaka 7 ni menshi ayo mafaranga uyu mafaranga ni menshi ati kandi sayo gusa na nyuma yabo n'ikirenze ibyo nakoze mu biganza bigaba amariza rwose nakoze mu biganza by'umusaza Paul Kagame wibaze ko imyaka amaze mu itangazamakuru sindatunga 1900 uzabitunga none wibaze imyaka 7 sande choice life zose nakoze uzabitunga se nta discipline ugira ko igishoro cy'umukene ari discipline discipline ni iki hari discipline ni iki discipline ugasokoza ubwo se niba guha amafaranga niyo misatsi cyane ubumenye ko isibo yangaje
ibigorogoro ariko ngewe narinzi ko mu muco nyarwanda imisagiro yireka ukurakura oya oya muri yereka katame imisage muri yabijyana n'amafaranga y'ibisokozo none se muri ntarakorera 900 nsokoresha ikimba urusokozo izo magana reba nk'iyo produce ushyiramo harya n'izo wazo ariko babu nagiye mbona nyakubahwa avuga ati twabonye akantu tuzanabagabira avuga nti umuntu w'umugabo arirase ku buryo wakirata akanta nawe nayirata se ntitwajyanye abantu babagabo ese akantu uko umusaza warabyumvishe ngo kari gateje intambara umwana ntawe oneriya nk'abamugabe yari kwishyira hiya dasigara nti kwa mugani none si imbyarara muri etage se sigira ngo iyo bajyaga iyo hari abafataga imisozi ufite amakuru buri wese baramuhaye imwe ariko niko banditse ah ndabavu bwiza atari ko byanyu ha ndabyumvise none ni bwo bibitse ariko yadi ngo ingo yafashe paso ngo byaramuhabaje koko ya kanu kuko bwiza atagiye mu nka nagutwaye oya urwuri niyo ndiye ukintu nabonye post yo muri president ivuga ko nyakubahwa president wa Repubulika yahuye n'abahanzi bo mu Karumuna mu Karumuna mwabantu noneho rono habayeho ikintu cyo mu Karumuna subiza amaso inyuma ndavuga ariko reka dukore urutonde rw'abahanzi bari mu Karumuna hariyo ndi ndareba sanga umwe ari ku musozi sinshaka kumuvuga ariko ntari mu Karumuna neza ngiye kubona nkuruye nsanga bwiza niyari undara aha ngaha kwirebera none se ko bazanye uwo kwirebero uwo mu Karumuna akaba atagiye gahunda iteye urebero ninde ngo kwirebero warebero ninde se niwe bavuze ucuruza inkweto oya eh nere ngabo urumva je noneho njewe nagombaga kubyibaza gutyo ku giti cyanjye nimba we atagiye bakaba bavuze yuko ari abahanzi bo mu Karumuna bakaba batavuze ko ari abahanzi bakorera ngo ni ucuruza barirene inde ngamba barirene ivundukije wenda ko harimo no barirene ntabwo ari barirene uyu wo nawe nabonye urumva rero ntabwo nagombaga kubura kubishyiraho ko urumva murumva pita nimba bari bafuze ngo abahanzi bo mu Karumuna ya foto neza ndabona bo mu Karumuna nta wabona nanjye nanamuguriye nkabona hari nabari yo batarabo mu Karumuna harimo n'abatarabahanzi harimo n'abatarabahanzi ngo bacuza barirene kandi ko ibyo bintu oya ushobora gucuza barirene ariko mbere yuko muzana amatiku samatiku umvisha ubusabe bwa Nore siko bwavugaga neza yavuze ngo iki yavuze ati his excellence nkabaturanye uzadutumire abonye akanya waruhutse dushaka ukuntu twinegura tunaganire ariko buriya nanjye nsubiza amaso inyuma nongera ntavuga ntariko uwo mwana wo mu Karumuna uvuga ko batamuhamagaye ubundi bagiye gufata Norris ngo bari uvuga speech wari ari oya se bose bari kuvuga kuki ari we watoranyijwe se ahubwo se kuki ese ubundi icyo kibazo wibajije kuki utibaza uti bose bari gukwirwa hariya munka uyu uretse no kuhakwirwa ariko bavuze ngo ni abahanzi batuye mu Karumuna bazagira session ntibafata abatuye muri oya sha mwana ariko politike ni kuri ivuga politike wagira ngo uvuge ngo his excellence yahuye na Norris ko bwiza mwamuroni akabihakana akaba kuri akintu mutwaye urumva iyo statement yavuga ngo none sari nkawe wavuga ngo iki ari nkawe wavuga ngo iki ko byanze niyo mpamvu rero buriya tuye tuvugisha ukuri uzanacunge n'indirimbo yasubiwemo ikaba ya campaign ni ya Nere Ngabo yitwa Nkwe bantu barihirinze none babiri byamubareba ahubwo wenda wabitwara gutyo none umuntu ajya mu rwuru ukavuga ngo nkwe
ariko reka mbabaze ikibazo ubundi ko uzi ikibazo cyabaye kiri mu Rwanda uzi ikibazo cyabayeho nuko tutabashije kumenya invitation yavugaga iki rese ko mwababaye ico ni kimwe mukamugurira inka ntabwo twababaye sewa mugari ntabwo ikibazo singa mwamugotereje mukamugurira inka ndatikibazo singa ahubwo ikibazo mujye mureka kwironda bamwe nabamwe aha nicyo nige kukubaza nyuma yo gutekereza mu gasanga byose byabayeho mwasanze bishobora kuba byatewe n'iki kuvuga ngo uyu turaturanye birumvikana nitwajyanye haje wa hariya ese abaturanye bayo bose urabaza ariko uko biri kose hari utayoberwa wasanga batamujwa ku mudugudu ko muturanye none se bwiza ni mudugudu wayoberwa buretse gato wayoberwa umuhanzi mugenzi wawe ahatuye wasanga batazaba pe uceki baburetse gatoya bakoze imihuro baburetse gatoya bakoze imihuro myinshi batashye bagenda baca ariya urebe neza numvise amakuru avuga yuko ngo Knowless babimubwiye ngo aravuga ngo bwiza ntagatuye mu karumuna sinjye navuga gasa ntiwabo ni bo batuye mu karumuna bwiza ni none se ndenga bagiye yo hariya atuye mu karumuna erega ndenga bo bazahaba ushobora kwa murera ariko narererwa he navuze ko muri covid neringabo yimutse akajya kuba mu rugo kwa Kerema kugira ngo bashe gukora indirimbo wasanga tarata ahubwo icyo ngicyo ko sobe neringabo nabana ba Kerema aba bakina batakina oya neringabo no muhanzi mukuru wenda si mu myaka ko nabambira ngo neringabo baramwadubuze oya kugira ngo neringabo se mu myaka ho ni muto munyamara ngo se ubwa mbere atoye turashize nane ubwo shaka ngo atoye bwa kabiri cyane ngo si ubwa mbere atoye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri bivuze ngo umutoye bwa kabiri wese arejeje ya 2026 kuba rero bateye ikibazo ngo bakwirebero ngo bakwirebero ugashyira mu biro bya bari imihanda sha none se hari abo twa ntago kuba bataziranye na ntago ari ikibazo ariko si ahubwo keretse iyo bandika ngo yahuye n'abahanzi bakorera bakorera umuziki muri Kina Music aho byari muri Kina Music buryo ugiye kweditinga statement za president iyo rero nicyo kintu kitumvikana ni ukuvuga ngo PR waho ntago yibeshya nimba aravuze ngo bahuye n'abahanzi bo mu karumuna ubwo nyine mu karumuna egare ko nabwize yagombaga ariko se bari abahanzi ubundi baduhagarare nka showbiz yose nitubirebe nka karumuna nakagiye nakataje nagakuru tukabireba nkuko his excellence asigaye atumira mu rugo iwe ufishara kana byandika akaza abahanzi nyarwanda bitwaye ndetse akanabagabira ariko byaba ari byiza ibyo bintu ntabwo byaba ari byiza kuri kugira ngo atagira ubwo ariko byaba byiza batongeyeho ngo akarumuna kugira ngo hatagira uburamo erega burusha gusangayemo n'abandi bahanzi batari bwiza gusa eh ni benshi kuki muvuga bwiza gusa ubundi oya ibyo byo harabahari ndetse waba harabahari harabahari babashije ariko bakumuhanda mu nawe mwahuriye muri arena se ko tugiye kuri kara kandi batumye baba kuri kaburi erega no navugaga umudugudu ari umuntu muri Kanombe mutabyitiranye mugasanga okay ahubwo reka turebe Knowless na Kerema okay oya mvuge Knowless cyavuge Kerema vuga Knowless niwe wasabye ibintu aranabihaba ahubwo ikibazo cyabaye ibintu kandi cyangwa arabisabwa oya yasabye ibyo ikibazo gihari nanone twagaruka Knowless na Kerema ni ndusaba ni nduhabwa ni hagati yawe umwanya oya hari ikintu gihari nanone tukibaza mu mihanda agira ngo nibyawe nibya kera mu Rwanda abagore batakivuga utungushaje kugira kwibaza byari batavuze bari kundi bahaye ijambo Knowless none se ni ryari batavuze oya n'umuhanzi ni kera kwisa abagore bari barakandamije ari n'ikindi kintu ahubwo njye wicombaza nashaka kubabaza banza uvuga icyo kintu hari n'ikindi kintu tugomba kwibaza kubera iki Knowless ari we twibanzeho mu mihanda kwataka mwara mwatatse uretse gato uretse gato ya ukavuga ngo kubera icyo atashyize abantu batatse Knowless birabareba uretse gato icyo si igitangaza mwatatse Knowless ni bari nti hari kuvugwa Knowless yitumire ngo namusuri uretse gato ya uretse gato uretse gato kubera iki twavuze ko Knowless atashyize ku rutonde bwiza atari we muhanzi wenyine wari uri hariya Tom Cruise kubera icyo atavuzwe Platini kubera icyo atavuzwe nabandi bari hari hakibandwaho ngo kubera iki Knowless atatumiye bwiza Knowless ne watumira Knowless gutumira banza ukurikire banza ukurikire akantu ni bande bakabonye asante sabantu babiri nde nande Knowless na his excellence ubu numvisha bavuga ko wabonye uzambabarire ufate mikoro ujye imbere y'abantu uvuge ko ufite akantu wowe bazakwemera Umuretse gato icya kabiri undi muhanzi his excellence yavuze ku rubyiniro rw'ibugesera ninde wari wumva avuga ati ibyo
ibyo wenda runaka yavuze nibyo nuko ari we yari yavuze nuko ari we abo rero uwo nguwo wanasabye invitasiyo his excellence akana musezeranya ko ibyo binazabikora wenda nge sina mwatatse ariko izo ni we watumiye se ubwo none invitation wayibariza he icyo kibazo rero nuko banza kumenya invitation iravuga iki reka twe gupfa ari ya wabgeba buku tapfa iki niki ntabwo napinyanye ninyo inyanya ni ariko hindu ivuga none ho ubikire mu rwego bari abarimo ashira mapome se niki ubwo bigeze mu ahantu ho ngaho ngaho hindu ivuga none inyanya ni ikire ku rundi rwego bibyivugira ubizira wenyine okay none ho reka twe gupfa ibyo ahubwo turebe ubwo byise ibyo hari itandukaniro riri hagati abantu nabonye ku mafoto ni neri ngabone bazwe ni Platini ni Medisare ni Cremani Tom Cruise na madamu bonda bazi abari bose nabonye bazi ntabwo bameze nka Senderi na diplomate n'abagenzi be yatumiye yaba bazi igitekerezo bakavuga ngo barashaka ko bajyana kureba ikipe y'amavubi muri igikombe cy'isi utazana igikombe cy'isi n'abarafiki none se twibaze ntago bameze nka element wavuze ngo ninge wakoze food none se niwe wari wayikoze yari ibeshye se ni mwabi mboye se buriya ukuva ngo baze turebe ngo ese hari ikintu bakoze muri uwo muhuro kidasanzwe gifitiye umumaro showbiz cyangwa no guhura ubwabyo bitareka nkubwire rekeraho ngaho abo bantu ntabwo ari abambasaderi ba showbiz icyo rero nacyo tugomba kugikiriya ringa icya kabiri nta nubwo ari batoreye imyanya yo kuba wenda ari abavugizi ba rubanda nsaba depite ni ku giti cyabo nanubwire yari nte none se yari ivugiye ati akwete gato none se yari ivugiye ati nk'abaturanyi yes kuko na his excellence ati muri karakare bizana mo show bizi gute si ikibazo se mwebwe rero murabyutse none se ndabari abagiye nk'abaturanyi nk'abaturanyi erega buriya reka nkubwire nta abaturanyi nyine buriya ni umuturanyi kuba umuturanyi yaza kugusura akitwaza inshuti ze ni ikosa mubyinjiramo gute umugore n'umudamu we ahubwo kandi buriya n'uruhu akavuga ati nibutse ko runaka witwa Tom Cruise hari inshuti yanjye na madamu we Medisari nawe n'uwakakira ariko ni inshuti yacu na Neri Ngabo ni inshuti yacu reka bamekeze tuze dusure ariko muretse ubundi n'ishyari ziriya nk'ababagabiye ko ari umuco nyarwanda zororotse bakagabira n'abandi mubizi gute ko atari ko bazabigira gahunda yagira inka ko n'ubundi yavuye kuri wazibahaye nge rero ikintu nabonye abantu babizamuye oya zoroza karumuna kose ikintu nabonye oya ikintu nabonye abantu babizamukiye kera yahubwira ko kerema n'umwe muntu wa understanding ibibazo bigoye showbiz washyiraho Knowless na Platini bari muntu babitanye mbere bari abantu ibyo byose hari ikintu basize babwiye his excellence ahubwo mutegereze murebe kadutegereze kandi ndabazi bose n'abahanga kwita umwanya mutegereze tugarutse kuri icyo kintu mukore ibintu byindi mufite byo gukora wenda Platini wenda mwumva ashobora kuba baranaganiriye atanahari kuko hari dosiye yamurebaga oya byo yari muri gatanya yaribereye muri gatanya simbaza ko nibyo bintu byigambye gatoya ubona Platini yabiterwaga n'iki kuba ibitangazamakuru byarandikaga yuko ari mu rukiko akabihakana uzi ko Platini yaririmbye iriya ndirimbo muri performance nabona ko afite ikibazo cyo kudasinzira njye nabwiye ati yavuga ati ryamusinzire nabwiye Irene ati his excellence akavuga ati uko naje gutarama kwa nyuhe kare nabwiye Irene ati ibintu Platini yakoraga byo guhakanya ibitangazamakuru ni nko kwihesha mu murima w'ubunyobwa cyane urugero ari kurangira byamenyekanye abahanzi bo mu Rwanda ariko si wowe urabyemeje izo dosiye ufite wenda si igihuha nifite njye umwanzuro w'urukiko nakuye muri sisiteme wavahamagaye umuvugizi w'urukiko mu Rwanda ko hari ariko bari kuburanya sisiteme se nabikuye muri sisiteme none ariko ubundi mbabazi bashingira ku kibahakana dosiye zihari ejo bundi reka da ndakurahiye aho ngaho ho ejo bundi nabonye yuko yahakanye Platini yavuze ko nyamara abanyamakuru bakoze inkuru ku mwana we azabageza mu nkiko ko atarajya kurega nta mwana afite none se hari umwana ariko jya burashaka gusubira muri ribi none se hari umwana afite wabona ugiye muri ribi hari umwana afite wabona ugiye muri ribi wabona nakugerere gato ategeko avuga ko nta mwana bafitanye yego ariko reka ngusomere ariko nta mwana bafitanye kandi iyo ngiye Platin yavuze ko afite umwana afite n'indirimbo mubwira ngo mwana wanjye tuza
Urese gato. Kamusomera. Ejo bavuga byihore. Uwe yavugaga. Irene. Nuwe yavugaga. Ubwo yavuga umwana atagira. Irene. Oya nuwe nyene yavugaga. Irene. Se ari akumurikira abana be. Ari Irene. Irene ari mu. Yenaga abana bapanga. Bita tega matu. Rindira utarasoma. Yego. Platini hano muri iyi mihanda. Ntabwo mu muziho. Iyo babavuzeho ikintu kandi kinahari. Gusa wahitaje ndakavuga ngo ntaga aribyo. Muri system. Yiki? Rindira. Reba hano. Platini agiye gukora ubukwe. Twaravuze nti nyamara Platini afite ubukwe. Batari kubwo bukwe murabunshinja mu bujyanaye. Budateye kabiri ubukwe bubakora abaye. Turangire tuta umugore yatahanye inda. Kuko hari abantu babazi kuzipima. Ego. Arangije atari ko. Duse ubukwe bubaye ejo inda ihisijyamo mwebwe mukibona inda mwabonaga ariye cyane turabara buretse mukibona abwo muri agent rero buriya utangira kubara buretse gatoki buretse gende ku bintu platine yagiye vuga n'ibyo yavugaga tera umwako buretse niba mwarabikurikiye inda bidateye kabiri turabara kumezi cyenda ko bitebya mwara nayibari abara abaravutse umwana bidateye kabiri umwana atangira kubona se turabivuga tuti iyi nda si ya prati uriya mwana suwe inda ya prati bari nyini mwabaragiranye n'undi mugabo gutya na gutya buretse gatoya uyu mwana buretse kandi byari bihari none dore urukiko rurabigaragaje ahubwo imana ishimwe ubwo bigaragaye mbere yego ejo bundi yatanze ikirego kuri 10 na zingahuruba ikirego bana buranye turavuga tuti uyu munsi yaburanye aragenda arandika ngo aba bantu barabeshya nta rubanza ruhari hagatanye hari ngo docho yanabisa basazibo ngati baze no gufata isibo naje hari muri fata eh ibaze gufata dufite copy y'urubanza n'ibyo bwaho bivuze uranababahite uvu ikintu binababaje abajama bagiye bareka ibintu byabo n'ibijya ku karubanza tubivugeho none ejo bundi kwa gatanu urukiko rwanzura yuko nta mwana bafitanye batandukanye burundu ndetse n'inzu ayegukanye bagabana ibikoresho byo mu nzu kandi na mbere tuzi yuko umugore we yisubuye ibyombo by'iki ko umugore yageze ati amajyambere yanjye nazanye n'inda y'umwana wanjye nazanye ndasohokana na jihadi reka ngo ikintu nk'umuntu dukorana ku isibo gusa utazunguza mikorere gupfa sasa hanyuma ku buryo ukuraho yuko gatanya kwa gatanu yemejwe reka gusaba ikintu nk'umunyamakuru dukorana ku isibo ejo buri ntabwo batwise abasazi cyangwa niwe musazaho warekeraho kutubarira ndadutera ugateriza ukazibarura nawe ntugasaba ibintu bidashoboka ahubwo ntugasaba bidashoboka urinda bari umubaza gutera ibyo bidashoboka buretse gato nuko tubarura nuko utera inda ibyo bidashoboka ntugahatirize nicyo warayiteye biranga se nubwo iki wateye inda biranga reka mbare ureka ibintu bidashoboka cyane birunaga ndababaye cyane oya buretse gatoya nge cyari icyifuzo ahubwo icyo ni icyifuzo icyifuzo gitandukanye n'iki no gusaba icyo cyifuzo cyawe ndindira kizasubizwa uzaterinda ariko bite uzanabiki hari amashuri bisaba guterinda ako kantu ko kubarurira yagira uterinda ukavuga uti niye ako bariza abanyeteri yawe na akarangije buretse gato inda ntaga ari nk'ibishyimbo ushyira mu murimo gatera bikamera yego we uzaterinda ariko bite byawe none se bisaba yahe mashuri rero mujye mureke akariho kavugwe uri yaraje aravuga ngo turabasazi ahubwo mbere yuko uretse ibibazo bifite inzu batayigabanye nta n'umwana agomba kurera ariko umugore niwe wabyizaniye mu gihe yabitwara kurira kuki mupfuye amasaha atari ayanyu uretse tureke gupfa amasaha atari ayanyu no gupfira iki byose n'ubundi n'ibiriya ibikoresho bya pirate bagura hariya mu gakinjiro amasaha niwe agura mu gakinjiro si gitangaza ko irataje na pirate yemere rero kuba yaravuze yuko abantu hano dukora hano turi abasazi abanyarwanda bumve neza yuko tutavuze ibintu tutari abasazi twavuze ibintu bihari bizima tunafite kopi y'urubanza ahubwo uriya we navuga niwe musazi waje guhakana ibintu bihari gute yadututse utinyutse kwita Platini oya ndamubwiye ko yatwise abasazi niwe musazi ibyo birahagije reka turishyiraho ko nuko byanzuye none
uyu munsi uzi ko yavuze numvisha abantu bitabana basazi barenze umwe ariko kuva harimo na senateri nta kiba wa mbere senateri ashaka kumara iki koko kuva harimo na senateri senateri umuntu eh uriya bavuze ah ngajumvi nari nago navugaga abantu nohuye nabo muri karitsiye rafi oya ngo oya ako twakumvise twagakandagiye no nimba yavuze uriya we tuzi neza yuko twigeze gutangarizwa yuko itangaza makuru temewe kumwakira afite ikibazo cyo mu mutwe ntibigeze badutangariza aho ntibigeze badutangariza barafinda Yose komisiyo y'igihugu y'amatori hamagara abanyamakuru ko buri muntu waje gutanga kandidatire bamutunga mikoro yaba yaribeshye. Buri komisiyo y'amatora yamufata komisiyo y'amatora. Komisiyo y'amatora yahamagaye abanyamakuru kuza kuganiriza umusazi. Nimba mubyibuka uburyo uri kuvuga ko komisiyo y'abatora yaba yarazindukiye mu birigiye kwakira kandidatire y'umusazi ikibazo cyo mu mutwe ibyo ninduvuze ndabona komisiyo y'igihugu y'amatora navuze komisiyo y'igihugu y'amatora wabuze ibigwi by'abantu bayobowe komisiyo y'igihugu uravuze ngo neke yashumurije abanyamakuru umusazi yego rakamuzuge gusa kuko ndibuka badutangariza ko barafinda iki kibazo cyo mu mutwe nyibutsa abanyamakuru wakundaga kubona kuri neke buretse gato harimo abandi umva Peter nimba mubyibuka neza nimba mubyibuka neza uri kumva twatangarijwe ko barafinda nta munyamakuru ugomba kumuhostinga afite ikibazo cyo mu mutwe bakajya hehe akajya indera ntabwo twigeze tubona badutangarije ntabwo twabonye nimba yarakize nimba yarakize ko batadutangarije Mwese ni wabi kutangarishu wa mwaki? Abantu ba hostinze barafinda turabashyira mu kahe gatebo. Abanyamakuru baganirije umuntu. Mwese ni umvise ko hano wabishimangiye. Kandi ikindi mperuka buriya. Hari n'uwabishimangiye. Ijambo ryitwa umusazi ryaraciwe. Bavuga barafite uburwayi bwo mu mutwe. Ubwo se abantu bafashe umwanya wo kwiga kuri kandidatire. Nimureke mbabwire hari ibintu batugoragoza muri iyi mihanda. None wibaze. Wibaze ko nyuma yo kwakira kandidatire yafashwe igihe. Bayigaho. Hari abantu b'inzobere bamaze igihe. Bayigaho. Bayigaho. Yego basanga bera ituje ibisabwa banavuga ibyo yabuze. Reka babwire. Yewe niyo mpamvu nabwiye ngo Evode ari mukuri. Mu bintu byavuzwe. Ntabwo bavuze ko umuntu yari afite ikibazo cyo mu mutwe. Evode ari mukuri. Niba abantu bashobora kujya kwicara b'inzobere nka bariya. Bagafata umwanya biga kuri kandidatire y'umusazi bikwiye guhinduka niba nabone ko ari umusazi ariko yavuze nibyo kubera yuko twatangarijwe yuko afite ikibazo cy'indwara yo mu mutwe si we wenyine ntabwo gatebo ntabwo ari akarimo wenyine urumva namwe twese baravuze ariko namwe bavuze ko muri abasazi n'ubundi oya bavuze ko turi abasazi ababivuze ibyo twavuze ntaribi byabaye ubu baravuga iki nkwibutse ko nta musazi utunga itaje Hari bageze ku bintu bya platini ninda ya jihad ngo mureke jihad avuge ngo azabyara umumetisi nka wa muntu atavuga ko yavuze izina we ariko ko mujya imihanda ubu nta muhungu ejo bundi muherutse kubona washatse umugore w'umwirabura nawe ari umwirabura hano mu Rwanda akabyara umumetisi ayo makuru ntayo babaza amu producer niwe uvuga akusirene Irene Murinda nkuba Murinda Irene nubona mugeze ari umbaga mwarugiye mvuga akantu nyine ngo rukiye mubereye pare oya mani mwa umva dukomeza inkuru kandi bere akuse nkubu ko nifugira element none se pere yabiye de pare ko turi mu kabari kama yavugisha gukura avuga ko element afite umubebe eh umva sha nzi ndimo nago yize nzi se wize ko nyine rukiye mubereye pare element ukamera yimbye ngo na element afite umubebe na medibi nje nifugiraga ibintu bya roke aje kandi era mubereye pare nyine nge nari mu by'abasazi by'abana b'abamenyereza Irene kuri umuhanga iki kiganiro tukirangirize tunga kamera hano tunga kamera hano turamushimiye rero jihad mukaya turakira n'undi mutumirwa ariko reka duha amahirwe baba mubaze ikibazo kimwe minota ibiri gushira kimwe ariko making sure ko kiri worth yego jiha ngira ngo ujya kuza no kwisibo twarakubajije tuti muzarambana na Brian kabone menshi babategeka iminsi bigeze kandi se barubakanye kwisibo bakorana ikiganiro sinzi nimba byibuka tugoste ngano muzatangira ikiganiro nagira ngo kurambana muzabirwaniramo ariko dupfiki ko ariko wa ariko se wahita kabaza ikibazo cye ko cyoroshye bazi ikibazo
Je kibazo mfite nuko Jihad na Brian muri bo avuze mu kazi nyine mu kazi na ukwiye kuba agenda kurambana n'undi cyagutarambana ikemezo ni cya boss Ashatse yavuga ati ndabona mudahuza abafana bo bavuga ko bazagenda nimwe mwiyemerera cyane nimwe mwihaka ariko abahe bafana abantu bandikaga no bavuga ati bazabirwanira akwakiri hano wari uhari message nabo zisomaga nabo nazikwerekaga ahubwo rata umva rero tubamara impungenge kuva mu kwezi kwa gatatu ku itariki 18 nani kugezana no turacyaha twika kuva sa moya kugira saa 3 n'igice mba muri ariko si cyongereza mwarakize babashinja ariko hari watwikire menerivale ko batubonye muri iyi mihanda babonye aho twari duturutse n'ese koko ntacyo muzi none se bamenye ko tutize n'ese koko hari watwishyuriye amashuri si buri afite abari mu biki ariko wazaje tukagusinga mu cyongereza cyangwa no mu gifaransa n'ese bikora content mu cyongereza n'igifaransa byo nakubwiye none se sibo yubwayiri mu cyongereza ko Isibo ni jambi sibo riri mu kinyarwanda. Numvaga rizakoresha abanyamakuru bavuga bameze bate. Ibyo kurambana turacyari mu kazi. Twese kandi uko twangaje. Hari iki? Harya sho itangira sangahe? Samoya kugera saa 3 n'igice. Ubwo kuri kangahe? Kuri 98 n'ibice 7. Aho ni fresh. Mukomeze mwitwikirira. Aho ni fresh. Naye minyawe wowe jihadi Brianne naye minyawe. Gitondo. Ukaba washyizeho urushinge urimo wiyumvira ariko ikibazo rero reka mbanenge namwe hari ukuntu musigaye mwarabayemo seriye cyane abantu twakundaga dutangiye kubabura ubwiwe ni defu yehe ukuntu murimo kubamo seriye mwarabayemo sigeze umuntu arabaseriye akabizira ngo inganda ngo ibiki ngo ya bro inganda dutera agasonga bugari ka mu gitondo ducanye imbabura y'icyayi Ibintu byo kuvuga ngo ingengo y'imari ngo y'igihugu ntabwo ari byo tubamenyereye ariko ingengo y'imari izanye abashusi by'ingengo y'imari naho bijya bibizwe ntabwo tuba tuhazi twe agasonga bugarize kaza by'ingengo y'imari gute ingengo ari y'urugo ukamenya yuko uguze litiro y'ubuto uruma ndagushimiye cyane nakutagize gazi ngomba kumara icyumweru ariko ngajiha wakoze kuzarata umushumu mukuru hariya ninde ni njewe oya Ninde. Nese rushaka kubirwanira se? Ngaho ni wowe. Tubirwanira se? Wize mushiki wa. Oya. Komera rero. Gari wese? Ntitubipfe. Ibyo byazana yindi deba uta. Gari wese? Ndagushimiye wakoze kuzara. Nakoze cyane. Mufite muyobozi w'abashuki. Yiye bushu. Nabyo tubipfe. Ariko shu hari akantu kadufasha gukira kamera kuri telepiye. Kibikibazo. Cyane amashuri yo kwirira. Nibizana muri umuyobozi kandi bijemo n'umuyobozi. Kera kamera. Abashu. Reka turamushimiye umushu. Jihad. The Choice Live.